ishami ry'urwego rwashyiriweho kurangiza imirimo y'isigarira inkiko mpanabyaha mpuzamahanga ubu ngubu rutangiye kuburanisha perezida reka nsabe grefiye kuduha gahunda y'iburanisha mwiriwe mwese uru ni urubanza rwahawe inumero MICT 18/1516 ruregwamo turi nabona bagenzi be rukaba rero ubu ngubu turi mu nama ntegura rubanza muri urwo rubanza none ku itariki ya 14 z'ukwa gatatu 2019 ni umucamanza Van Hansen umucamanza rukumbi muri uru rubanza nkaba nsaba noneho baburanye kutwibwira duhereye ku bushinjacyaha uruhande rwa procureur mwiriwe mbwana perezida procureur ahagarariwe nanjye Tembire Sehwete nkaba ari njyewe umukuru kandi nkaba nkora muri iri shami rya mekanizime hano nkaba ndi kumwe na Rashid Rashid akaba kandi nawe uyoboye ekipe yo mushinjacyaha ya mu rubanza rwa procureur tuba turi kumwe na Stavola turi kumwe na Joshua Rosenzweig kandi tukaba turi kumwe na Alain Mburi hari ushinzwe dossier murakoze urakoze madame procureur kanone konsave ubwunganizi kutwibwira duhere kuhagarariye buburanira turi nabo mwiriwe bwana perezida ngiyewe mpagarariye turi nabo kandi nabo yibereye hano nkaba nitwa ngiye Stéphane Burgo nkaba nkomoka muri Canada mu mujyi wa Montréal murakoze urakoze avoka noneho reka nsabe uwa guburanira nzabona impaka kutwibwira mwiriwe bwana perezida nitwa Jeffrey Robertson nkaba ari njyewe nunganira nkaba ari njye nunganira nzabona impaka murakoze njyewe mpagarariye nzabona nako Jean de Dieu ndagije imana nkaba nitwa Philippe La Rochelle urakoze avoka noneho reka nsabe uhagarariye wunganira Marie Rose Fatuma kutwibwira nawe murakoze bwana perezida nitwa Gatera Gashabana nkaba mburanira andi muri mu rugaga rwaburanira abandi I Kigali nkaba rero nunganira Marie Rose Fatuma hano urakoze bwana avoka none uri kansabe uwunganira Dick Prudence Munyeshuri nawe kutwibwira mwiriwe bwana perezida nitwa Colt Kenza nkaba nunganira Dick Prudence Munyeshuri murakoze urakoze bwana avoka ndagira ngo nibutse ababurana ko hari amakuru amwe namwe yashyiriweho ingamba zo kwangira umutekano hakaba hari rero amakuru agomba kugirwa ibanga yagiye ahungurwa mu nyandiko y'ibirego akaba ararebana n'umwirondoro w'abantu cyangwa ingingo ubushubirishwamo ry'ikizwa ry'ibanze rwongera batwara ishingiraho ayo makuru ntagomba gutangazwa mu mwiburanisha ribera mu ruhame igihe umuntu araba akeneye kugira icyo avugaho agomba kubanza kuvuga yuko yifuza kugira icyo avuga kugira ngo dushobore kujya mu iburanisha ribera mu muhezo kugira ngo ayo makuru y'ibanga rero atasaswa mu gihe cy'iburanisha ribera mu ruhame iburanisha kwitaba urukiko bwa mbere byabaye ku itariki ya 13 2018 noneho inama ntegura rubanza ya mbere bakoresheje iminsi 92 ku itariki ya 13/12 iyi nama rero ntegura rubanza ya none ibaye hashingiwe ku ngingo 39 a ivuga yuko nyuma y'inama ntegura rubanza ya nyuma ikurikira igomba ko mu minsi itarenze 2020 ikigamijwe ni ukugira ngo horoshwe ihererekanya ry'amakuru hagati y'ababuranyi kugira ngo iburanisha rizashobore gukora ku buryo bwihuta gusubiramo gusuzuma aho urubanza rugeze no guha ubwunganizi umwanya uko bwagira icyo bavuga ku byerekeranye n'ubuzima bw'abo bunganira
mbere yuko dukomeza ndagira ngo mvuge ku by'ingenzi byabaye mu iburanisha ry'urubanza ku itariki ya 2 kabiri natanze icyemezo nanga icyifuzo cya munyeshuri gisaba kurekurwa akajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera yuko atashoboye kugaragaza yuko ashobora kuzemererwa kwinjira muri Amerika no kugumayo cyangwa yuko igihe yaramuka agomba kubonishizwa hano yashobora kugaruka ku itariki ya 18/2 nanone nanze icyifuzo cya munyeshuri cyasabaga yuko havanwaho ikirego kimwe kiri mu nyandiko y'ibirego gishingiye ku byo buryo yafashwe no ku buryo habaye isaka no gufatira ibintu bye kandi nategetse yuko ibyafashwe igihe yasakwaga byashyikirizwa procureuri ariko icyo cyemezo mbagisubitse mu gihe rutegereje icyemezo kizafatwa ku bujurire bwe nanone kandi muri iki cyumweru natanze ibyemezo bine muri byemezo bine rero procureuri akaba yemerewe gukomeza ikirego cye ariko nasabye ku procureur yuko agomba gutanga amakuru yihariye yerekeranye n'inyandiko y'ibirego naho ku itariki 17 z'ukwa kabiri natanze icyemezo kibanga gitegeka procureur gufungisha ubujeni kandi akagumana ibintu byose byafashwe kubaregwa mu gihe hakorwaga igikoro cyo gusaka muri gereza nanasabye nanategetse yuko hatangwa izindi ngingo zitanzwe n'ababuranyi kuri icyo gikorwa cyo gusaka no gufatira ibintu ariko namaze kumenya bona ingingo zimwe na zimwe zatanzwe naburanye ariko n'inkenera izindi zinyongera nzasaba yuko hagira izitangwa hari n'ibikindi kandi kigomba gufatwaho icyemezo cyerekeranye no guhuza ingingo n'ingamba zo kurinda umutekano no gusaba procureur kugira ibyo amenyekanisha no gusaba ndagije imana n'icyifuzo cyandagije imana gisaba yuko iburanisha rya barisubitswe ibyemezo bijyanye n'ibyo bibazo bizatangwa mu gihe kizaza noneho nkabangira ngo mvuge yuko ubu ngubu noneho tujye kujya mu iburanisha ribera mu muhezo kugira ngo tuvuge ibibazo bimwe na bimwe bishobora kuba ari by'ibanga nyuma nibwo yenda tuza kugaruka mu iburanisha ribera mu ruhame noneho tugarutse kuburanishiza mu ruhame ndashima impande zombi kubera ubufatanye zagaragaje kubyerekeranye no gushyiraho umushinga wa gahunda y'uko akazi kazagenda kubyerekeranye n'ibihenda rengwa bikubereberana no kurarisha urubanza kubera ibintu byabaye hagataho harimo no ko harashyizweho havoka mushya w'ubwunganizi no kuba inyandiko y'ibirego igomba guhindurwa hazatangwa undi mushinga usubiwemo kugira ngo ababuranyi bose bagire icyo bavugaho noneho ndagira ngo niba hari ikintu ababuranyi bashaka kubaza cyangwa se kuvuga mbere yuko tujya kuvuga ku byerekeranye n'ubuzima bw'abaregwa none icyo gihe ni umwanya wo kubaza reka mbanze mbwire procureur igihe rero abo mu bwunganizi baza guhabwa ijambo icyo gihe baraza kugira icyo bavuga ku byo procureur yavuze madame procureur cyangwa se bwana procureur kuba mucamanza twebwe ku ruhande rwacu nta kintu dushaka kubaza kuri ibyo ngingo murakoze reka noneho mpe ijambo abunganira abaregwa bose nibaza kurangira ndagira ngo ndaza guha ijambo procureur kugira ngo agire icyo asubiza ku cyo baba bavuze reka mpere kuri avoka wunganira turi nabo murakoze nyakubahwa president hari ibyo dushaka kuvuga nubwo ejo bimwe kuri ibyo twabiganiriyeho ku buryo bugaragara ariko ni ngombwa ko bivugirwa ahangaha bikandikwa mu nyandiko y'urubanza n'ibyerekeranye no gutegura urubanza n'ubushobozi dufite bwo kugira ngo tuzabe twateguye kuburana urwo rubanza icyemezo twakiriye neza icyemezo mwafashe kuko bidufasha mu kwihutisha ibyinshi kandi mwavuze yuko inyandiko y'ibirego nshya yaba yabonetse mu minsi 12
hari igice kimwe cya gahunda mwari mwavuze ariko kugira ngo twitegure neza icyo rero nicyo kintu nshaka kuvugaho yewe gikomeye kubera ko kugira ngo tuvuge ko umuntu yiteguye uretse wenda biramutse bihindutse ukuntu byari bimeze mu mezi ashize tubigaragara ko tutazashobora kuba twatangiye uru rubanza mbere y'uyu mwaka ariko ibyo hari uburyo wenda hari uburyo byakorwa bika yonziti zikavanwaho icyo nshaka kuvugaho bwa mbere ni uburyo procurere agaragaza ubufatanye bwe ku byerekeranye no gutegura urubanza ntabwo biza kuba bibatangaje nyakuba president biganiro byabaye ejo sindi bubisubiremo uko byakabaye ariko ndagira ngo mvuge ngo ubu ngubu turimo kwakira inyandiko twasabye kera bakaziduhakanira ubwo twari twazitwisabye ubu noneho icyo nabivugaho iyo tuza kuba twarazibonye mbere byari kudufasha wenda uyu munsi ntabwo ibibazo dufite twari kuba tubifite ibyo rero hari ibindi bintu twavuze ejo hari ibindi bibazo dufite byerekeranye na makuru n'umwe namwe agenda kurwa mu nyandiko kugira ngo rero uko tubyumva ibyo bintu biba byakuwemo ariko byagombye kuba byaravanywemo kera ubu rero biradukomereye cyane gukora akazi kacu ubu ngubu twarebye nyandiko z'ubuhamya zandi zavanywemo ibyo bintu byose ntacyo zakunze kutumarira hari n'ibindi byerekeranye n'ingamba zo kurinda umutekano w'abantu bamwe na bamwe hari tutegereje yuko muzafata ibyemezo mugatanga n'amategeko bikaba byadufasha ku buryo twabasha kubonana n'abatangabuhamya ba procureri ku byerekeranye no kugera ku makuru icyo ni ikibazo kiri imbere y'urugereko rw'ubujurire ariko twagira ngo tukugire icyo tuvuga imbere yawe icyo dushaka kuvuga nuko twe uko tubibona procureri we ari mu manza ebyiri amakuru yose arayazi ariko kumenyekanisha amakuru agenda bikora ahitamo mbese atangamo andi ntayatangi kubirebana n'izo manza zombi wenda no muri dufatiye no muri rubanza rwa turi nabo ntabwo twese tubona amakuru amenyekanishijwe amwe ibiryo rero ibyo biratubangamira mu gutegura urubanza ndagira ngo ndareba mugenzi wanjye hariya wari kubwire yuko ngo yakoze ibyo agomba gukora byose cyangwa ibyo ashoboye gukora ariko twebwe ntabwo ubu ngubu bidufasha ikindi cya kabiri mugomba gufasha turi nabo gutegura urubanza rwe aho ari hariya muri gereza ku itariki turi nabo ibintu bye barabitwaye ku itariki ya karindwi z'ukwa kabiri nta bikoresho afite icyo ni ikintu rero kigomba gufatirwa umwanzuro kugira ngo gikemuke kuko icyo dusaba ni uko hagati aho twasabaga twabazaga uko turi nabo n'abandi bahabwa ibikoresho bya elegitoronike bibashobora kwifashisha mbese bagategura urubanza rwabo ikikurikiyeho ndumva na bagenzi banjye bari bibaze n'ibyerekeranye n'itumanaho n'ibimenyetso byerekeranye n'itumanaho hari ibyifuzo byinshi byatanzwe bitegerejweho icyemezo icyo ni ikibazo cy'ingenzi kereka biramutse bihindutse tukabona amakuru dukeneye kugira ngo tubashe gutanga ibyifuzo igihe ibyo dushaka gutanga naho ubundi bizadindiza gutegura urubanza icyanyuma nifuza kuvuganya kwa perezida ni ibyerekeranye no gufungurwa by'agateganyo turimo
twejo twarebye ku matariki ashoboka ku byerekeranye no gutegura urubanza hari abantu bagiye batanga amatariki amwe namwe umuvuze yuko hari undi mushinga w'ingengabihe uzatangwa vuba ahangaha uko nabibonye ibyo byose bifite ingaruka ku byerekeranye n'ibyifuzo mufite biri imbere yanyu bisaba gufungurwa by'agateganya atese icyo kibazo cyerekeranye n'ibikoresho bya elektroniki wigeze ukibaza kirefiye avokati narabimubajije reka noneho mpijambo avoka unganira Nzabonema urakoze nyakwa presida ndagerageza kuba vuga magambo make mugenzi wanjye ndabishyigikiye ibyo mugenzi wanjye yavuze dufashe ejo twavuze ibintu gerekeranye n'imenyekanisha nagira ngo nkuko nabivuze ejo igihe cyose dusabye ko hagira ibintu bimenyekanishwa procureri nabona agiye no kubihakana ajye abikora vuba na bwangu ni ukuvuga wenda nko mu minsi ibiri hari n'izindi nkiko twagiye dukoramo bityo rero hari iminsi burya igenwa kugira ngo procureri aba yashubije bagenzi niba rero izi gihe nk'ibyo ngibyo ntarengwa biriho bijye byubahirizwa kugira ngo aho two kujya dutekereza igihe kirekire cyane cyane iyo bazi ko bazadusubiza baduhakanira ibyo bidufasha kugira ngo dukomeze mu kazi kacu naho ubundi nk'uko mugenzi wanjye yabivuze bifata umwanya muremure bizatuma urubanza rutinda gutangira mugenzi wanjye yavuze byerekeranye no kurekura by'agateganyo uwo mburanira wenda tutavuze byinshi byaba byiza ibyo byemezo bibonetse vuba hanyuma tukamenya uko bikora bidukomeza ku byerekeranye n'inyandiko y'ibirego izatangwa byaba byiza ibonetse nko mu byumweru bibiri iki hano ntarengwa wenda kikomeye gishobora gutangwa cyazagabanywa kandi nagira ngo rero mbasabe ndibaza yuko muzatubwira tukagitanga imyanzuro cyangwa se ibisobanuro ni twasabaga rwose ko icyemezo nk'icyo cyafatwa vuba byihuta uretse kushyigikira ibyavuzwe na avoka Burugo nta kindi kintu mfite cyo kubabwira urakoze reka noneho mpe ijambo avoka unganira Ndagije Imana urakoze nyakubahwa perezida turagerageza rwose no ku uvuga bike kurusha ibyo Robert yavuze kuko ntabwo nsubiramo ibyo yavuze n'ibyo bagenzi banjye bavuze bagenzi banjye babivuze kandi ndabishyigikiye ariko hari n'ikindi ntashaka kuvuga turashaka kuvuga ko tutegura urubanza mu buryo bwihuse ese umuntu ategura urubanza ate mu buryo bwihuse asoma ugasoma ibimenyetso inyandiko zirimo ibimenyetso ngiye muri UNDF natanga nigeze nabonye umburaniraza nta kintu afite habe na busa nta rupapuro nta ordinateri nta na kimwe muri ibyo nta buryo muri buhamye bwo kugira ngo yumve urubanza agomba ko aregwamo hari ibintu bivuga ko bishingiye ku byabaye ashobora kumbwira noneho ngiye ngakora akazi gashingiye ku mategeko kurikarebana n'amategeko abo bombi rero bajya hamwe kuko bafite ibirebana n'ibyabaye nange nkoresha amategeko tukicara tugategura urubanza twamaze nizere ko ntarimo gutera ibibazo abasemura naratangaye cyane ibyo ibintu baduha byose biba byarasibwemo ibintu byinshi cyane
byarakuye mu bintu byinshi cyane ibyo ni ibintu mbese usoma ntugire n'icyo wumvamo ibyo bintu twarabivuze niyo nkiza muri urubanza ariko ndagerageza kugira ngo nkore ko nshobye kose nsome ibishoboka byinshi hari ibintu byinshi cyane byakuwe muri izo nyandiko bitari ngombwa ibyo ejo ibyo bintu twara bivuze ntabwo nifuza kongera kubisubira amahanga kuko iyo umuntu akeneye inyandiko no kugira ngo azisome azumve noneho warangiza ukajya gukora iperereza nagira ngo mbwire mvuge ibi ngibi kugira ngo umucamanza asobanukirwe uburyo umuntu ategura urubanza mu buryo bwanyabwo haravugwa abantu amatariki ariko se umuntu umwavoka w'ubunganizi ya icyo umuntu abashaka no kugira ngo uje kureba usuzume nibyo binari byo kubera iyo mpamvu nagira ngo ntange iki kitekerezo biradufata igihe kirekire dukeneye ko procureure avugisha ukuri kandi akaduha amakuru noneho natwe tukazageza igihe tuvuga tuti turiteguye rwose nicyo gisobanura ko habayeho icyifuzo gisaba yuko urubanza rwaba rusubitswe kuva nta bimenyetso cyangwa se tutamenya umwirondoro w'abantu bazarega abantu tuburanira none se twasuzuma dute ko abantu bavugisha ukuri uru rubanza rwaturutse mu rubanza rwa Nyirabatware niho rukomoka hari ibintu rero biri muri urwo rubanza bitagira icyo bidufasha tugomba gusobanukirwa uburyo uru rubanza rurimo kubamo ariko tugomba kubona n'amakuru ahagije harangwa bavuga ngo mutanga bahamya runaka azatanga ubuhamya kuri ibintu aba mu rubanza rwa Nyirabatware bo babisuzumye batya babyumve batya byo rero tugomba kugenzura tukagerageza ko natwe turi abantu bubunganira ubutabera mwagombye kutwizera noneho bakaduha amakuru yose noneho tukabasha gusobanukirwa iby'uru rubanza iriya zirangamba zo kurinda umutekano w'abatanga ubuhamya ibyo byose biratubangamira birarengera cyane ibikoresho bya elektronike nk'uko nabivuze ejo ntabwo hari amateka ari inyuma y'ariya makuru yabonetse gute ese biriya bintu byashingirwaho cyangwa se ntibishobora gushingirwaho ubungubu ntabwo tuzi aho byakomotse ninde watanze niba bishingiye ku mategeko nta kintu tuzi twabwiye yuko hazaba kuburana kuri ibyo bintu tukagitanga n'ibyifuzo tuzababwira icyo dutekereza kuri ibyo bintu ari prokirirwa nawe azabyumva na mucamanza muri urubanza n'abagenzi banjye twarabirebye twabibonye ibyo byose birabangamira kwihutisha uru rubanza ndetse kiriya cyifuzo cyo bifite n'ingaruka kuri biriya byifuzo tuba twatanze byo bisaba kurekurwa by'agateganyo gufungurwa by'agateganyo ntabwo dushobora kuba twashyiraho itariki y'uru rubanza nagira ngo procureur adufashe niba abantu niba atakwiye kutambamira yuko abantu bafungurwa bakaguma hano muri Tanzania hari amazu ariho turabizi bashobora kuba barindirwa mu umutekano twashobora ku procureur yagombye kudufasha kuri iyo ngingo abantu bashobora kujya mu nzu zirimo umutekano bakafungurwa by'agateganyo nk'uko Court Robert yavuze ibyo bintu bika
byakoroshya gutegura urubanza nta kintu bafite bafungiye ahantu nibura baramutse baraho baba bafite uburenganzira bwo kujya aho bashaka noneho umuntu akaba yakora akazi neza ngibyo ibyo nashakaga kuvuga murakoze nyakubahwa president urakoze avoka reka noneho imijambo avoka wunganira Fatuma urakoze nyakubahwa president ubushize ubwo twatandukanaga ubwo twaburaga muri rubanza ruteguru rubanza hari hafashe ingamba nyinshi zo gukemura ibibazo byinshi bimaze kuvugwa muri ibyo bibazo hari mu kibazo cyo guhana amakuru cyangwa gukomunika nkuko mugenzi wanjye amaze kubivuga nyakubahwa president uyu munsi rero uwo nunganira aracyakeneye guhabwa amakuru ya ngombwa ashobora gutuma abasha kwitegura gutegura urubanza rwe mu byo agomba kumenyeshwa harimo n'ubushobozi bwo kuba yabasha kubona dosiye y'urubanza rwangira batware akaba ari nayo ibibazo uwo nunganira ari mu bikomokaho nyakubahwa president murabizi ku byerekeranye n'urubanza rwangira batware muziko we ashobora kubona dosiye z'uwo nunganira ese ni ukubera iki uwo nunganira nawe yabasha kubona dosiye yose itagabanyijwe y'urubanza rwangira batware icyo twifuza nyakubahwa perezida nuko icyo kibazo cyakemuka twashimishijwe ni byemezo byo mu rwego rw'amategeko byafashwe byerekeranye n'inyandiko y'ibirego byerekeranye n'umugambi mubisha uhuriweho byerekeranye no guhamagarira abandi gukora icyaha cyo gusuzugura urukiko cyangwa se kubashishikaza hamwe n'ibyerekeranye n'ibibazo byagaragaraga mu buryo inyandiko y'ibirego yateguye nyakubahwa president turizera yuko hari ibyemezo cyangwa ingamba zizafatwa zerekeranye n'ibibazo bindi byabajijwe n'abagenzi banjye mu kanya nyakubahwa perezida ubwo twari mu iburanisha ritegura urubanza uheruka hafashwe ingamba zose zatuma ibyo bibazo mvuze byose bibonerwa umuti hari ingamba zafashwe ariko hari itariki twafashe tubona ari na mbi ku mukiriya wanjye ni itariki yo mu ijoro ryo ku ya karindwi ijoro rishyira ya karindwi rishyira ya munani z'ukwa kabiri muri iryo joro abo twunganira hari abantu baje kubareba inzego zimwe zaje kubareba zitababwiye ko ziri buze barasakwa ibyabo birafatirwa bimwe na bimwe bishyirwaho urujeni twebwe abunganizi tutamenyeshejwe impamvu zatumye iryo saka riba kuva icyo gihe nyakubahwa perezida dushingiye ku mategeko abo twunganira nk'uko bagenzi banjye babanjije babivuga abatunganira nta dokima z'akazi bafite barazibambuye bakaba badashobora kuba bakwitegura ngo bategure urubanza kandi bubahirize gahunda y'akazi twari twahawe n'abo mukorana nyakubahwa perezida tukaba twifuza ko icyo kibazo cyakemurwa
procureur Rashid ati ndasaba ijambo munyemereye nyakuba president bagira ngo ngira kantu mvuga mbaroguye nde mfite impungenge ntewe nuko iki kibazo ki ingingo zivugwa hari ikibazo president ati icyemezo cyafashwe nicyo kibangamirwa ariko mu gihe batakivuga hano twakomeza nta ngorane biteye metere gashana tireka nkomeze mu ruhame kugira ngo nkomeze mvugiye kuri icyo kibazo cyangwa uko ibintu bimeze ubu mbona bose bibabaje kandi bigoye ndasubiramo ko uko ibintu bimeze bituma abo twunganira batabasha gutegura urubanza rwabo turacyafite inyota turacyategereje kubyerekeranye niba n'ikibazo gikomeye cyane kirebana no guhindura inyandiko uzikura mu rurimi rumwe uzishyira mu rundi hari icyifuzo twatanze tubagezaho nyakubahwa president kubera ko ubwo twaburanaga nyine muri urubanza rutegura urubanza hari icyemezo mwafashe gitegeka ubwanditsi kutworohereza gusemura inyandiko z'uwo twunganira mu rurimi yahisemo kandi yumva neza arirwo rw'ikinyarwanda ku ya 28 z'ukwa 12 2018 ubwanditsi bwaratwandikiye butumenyesha ko inyandiko zasemuwe zigomba kugarukira ku nyandiko y'ibirego no kuzindi zimigereka gusa zigenda ziherekeza iyo nyandiko y'ibirego uko niko ubwanditsi bwabitumenyesheje ku ruhande rwacu twe ntabwo twemeranya n'ubwanditsi uko bwadushubije nyakuba president twasanze ku nyandiko 282 ziri muri dosiye zagejejwe ko nunganira 26 gusa nizo zasemuwe mu rurimi rw'ikinyarwanda ari narwo rwumvwa n'uwo nunganira document 6 gusa nizo zasemuwe guhera mu kwa mbere kandi ibyo byemezo byafashwe mu kwa mbere byari bikomeye ni nayo mpamvu babwira nyakubahwa president ngo kuri uyu munsi uretse ibibazo uwo nunganira asanzwe afite ntabwo anabasha no kumva ibikubiye mu nyandiko iyi nyandiko zasemuwe zikamugeraho kenshi zimugeraho nk'ibyumweru bitatu cyangwa se ukwezi nyuma yaho mufatiye icyemezo runaka kuri icyo kibazo nuko rero muzabibona nyakubahwa president ntabasha gukurikira iby'uru rubanza ni muri urwo rwego nyakubahwa president twatanze icyifuzo bitewe nuko tutari twashimishijwe n'igisubizo ubwanditsi bwaduhaye kugira ngo mwongere mufate icyemezo gitegekwa ubwanditsi kugeza buhisemura document zose wononganira yohererezwa kugira ngo abashe gukurikira urubanza abashe no kubahiriza amatariki tubashe kubahiriza amatariki nkuko twabivugaga ejo kandi tunabashe no kuba tuma yaburanishwa mu buryo butabogamye dufite ibindi bibazo birimo ibyerekeranye n'uburyo n'imifungire ibyo bibazo byerekeranye no gutumanaho na hanze ya gereza icyo kibazo twari twarakivuze ubushize nyakubahwa president kugeza ubu kuri uyu munsi ibyo bibazo biracyariho twifuza ko bakiga bakagikemura kugira ngo communication cyangwa itumanaho batari kurikira kandi uwo nunganira akabasha guhabwa umwanya uhagije wo kuvugana nabo hanze ya gereza ibyo bikaba byatuma yoroherwa mu rwego rw'imitekerereze
hari yari aho afungiye nyako wa president rero nkaba mvuga nk'ibyo bagenzi banje bavuze mu kanya gashize nzamura ibibazo nabo bazamuye nsaba ko kwa prokireri bagerageza kwihutisha kujya batumenyesha inyandiko ndese bakagabanya inzitizi kugira ngo nyako wa president tubashe gusubiza ibyifuzo nkuko biteganywa mu nyandiko ya 69 y'igitabo cy'amategeko agenga imiburanishirize nitangwa ry'ibimenyesho nyako wa president urakoze urakoze bwana avoka ariko noneho dujambo unganira Dick Prudence umunyeshuri ati twese ibyo bavuze rwose turabisangiye nyako wa president numbare sinavugiraga muri mikro ese ubu noneho muranyumva ese ubu muranyumva neza ati yego nyako wa president nagira ngo mvuge ko anavuganye na Rashid hari ibibazo bitarasubizwa hari ikerekanye na ordinateur ya mugenzi wanje yafashwe twagerageje kumvikana niura yajya abona amakopi aturutse kwa mubwanditse ibyo wenda abacamanza ba kusomera ko twabihabwa kubera ko numvikanye no kwa prokireri ko twabihabwa aba rero nemeranya na bagenzi wanje abacamanza ntimwemera ko ubwa ndisi bazaduha image ya laptop tuzabasha kwitegura gutegura ubwunganizi urakoze ubu noneho tugiye guha ijambo abo kwa prokireri kugira ngo basubize ingingo zavuzwe n'abavoka bwana Rashid murakoze nyako wa president reka duhere kuri avoka turi nabo Maître Bourgon yavuze ko hari ibintu bihungurwa mu nyandiko kandi ari byinshi na Maître La Rochelle yashimangiye ibyo byavuzwe na Bourgon icyo navuga rero nuko ibikurwa mu nyandiko cyangwa bihungurwamo biba bigamije kwirinda kudatanga amakuru dushingiye ku ngingo cyangwa ingamba zo kurinda umutekano zafashwe prokireri rero ntabwo apfa guhitamo ngo asibe ibintu byose ku bushake bwe cyangwa se kwishimisha ibyo tubikorwa dukurikiza amategeko agenderwaho kandi rwose turabizirikana kugira ngo tuyakurikize uko yagenwa vubaha kwatanze ingamba z'umutekano zafashwe n'urukiko tukaba dutegereje icyemezo kizafatwa kerekeranye n'ibyo bintu byagiye bihungurwa mu nyandiko icyemezo rero n'igisohoka tuzagikurikiza uko cyakabaye kandi turabizeza ko abacamanza nibavuga ati muhunguremo bike kurusha ibyakozwe mbere tuzabyubahiriza tubikurikiza ati ntabwo nafata icyemezo ntasabwe kugifata ubwo murabyumva murakoze nyako wa president kubyerekeranye n'icyo ubwunganizi bwavuze byerekeranye na n'ingingo ya 171 mbere nyako wa president abunganizi ntibavuze impamvu hari ibyo basabaga bashingiye kuri iyo ngingo hari ubukemuramanza bwumvikana neza kuri iyo ngingo ubwo bagarukaga bwa kabiri noneho bakaduha za detaye twarazisuzumye noneho twubahiriza ibyo bari basabye ndumva twaranarengeje ahubwo ku byo basabye kuko twabahaye amakuru y'inyongera aruseho aruti bari badusabye icyo defense yifuzaga wasangaga irimo gushakisha yifuza kubona ibintu byinshi mbese batagende ku bigomba gukurikizwa bigaragara mu cyemezo cyari cyafashwe ko mu ngingo ibiteganya mu gusubiza Maître La Rochelle
atangiye gusoma dosiye afite y'urubanza azumva impamvu uko gukuramo amakuru byabayeho. Arasaba ko twamuha amadokumenti tutayakuyemo ibyo bintu byibanga. Impamvu hari abakurikiranwa imbere y'uru rubanza ni ukubera ko hari amakuru yagiye atangangwa kandi ataragombaga gutangwa. Tukaba rero tuzakora ibishoboka byose kugira ngo turinde abatangabuhamya bazaza hano muri urukiko. Ako niko kazi nzizo nshingano dufite. Naho kubyerekeranye n'ibindi bavuze twumvise kubyerekeranye no kuba bifuza dosiye yose y'urubanza rwangira abatware ingingo zerekeranye no kuba bare hari n'ingingo zerekeranye no kuba barekurwa by'agateganyo na Maitre Gashabana navuze mu kanya byerekeranye no gusemura inyandiko. Ibi byose ni urukiko rubifite rwabigejejweho rurimo kubisuzuma hakabaho n'ibisuzumwa n'urukiko rw'ubujurire. Twebwe ntidushaka kubijyamo dutegereje ko ibyemezo bizafatwa noneho ibyo byemezo nibimara gufatwa bizakemura bizafungura inzira mbese ku bigomba gukurikira. Agira ngo mpe ijambo Madame Segrete ku byerekeranye n'imenyekanisha dokima twagiye tubaha kubera ko bavuze ko batagiye tubabwira uburyo bagiye bazihabwa naho tugeze mu kuzibamenyesha. Murakoze nyakubahwa Perezida. Ikintu dushaka ko kijya muri dosiye cyandikwamo ni uko ubu aha duhagaze uyu munsi prokireri yagiye akurikiza amabwiriza yo kumenyesha amakuru abunganizi nk'uko byategetswe hagati y'itariki ya 21 kwa 9 2018 kugera ubu inyandiko zose prokireri afite zigomba gutangwa dushingiye ku ngingo y'ijana 71 n'ingingo ya 73 na 71 B izo nyandiko zose ubwunganizi bwarazimenyeshejwe. Ibyatanzwe nyuma byerekeranye n'ingingo ya 71 byakozwe uyu munsi byari bishingiye ku kuba avoka Ndagijimana yaragenwe vuba aha. Tukaba rero tugomba kumuha document twari twaragejeje kuri avoka wamwunganiraga ubwo n'abandi bazimenyeshwaga. Hari ibyifuzo twagiye duhabwa na defense akaba ari ibigengwa n'ingingo ya 76 ingingo ya 76 B itegeka procureur gusaba ababishinzwe kuduha amakuru dukeneye kugira ngo dukore iperereza. Mu gihe rero tukurikiza ingingo ya 76 ba tugomba kuyikurikiza kandi ntabwo dufite inshingano zo kuzimenyekanisha icyo gihe. Madame Mariko Robert yasabye yuko mwashyiriweho itariki ntarengwa yo kumenyekanisha inyandiko zimwe na zimwe bivuga hiki. Ndabashimira bwana Perezida kunyibutsa ibyo ngibyo. Icyo kintu gisa naho kiyadutungwe kubyerekeranye n'iyo ngengabihe kubera ko amategeko avuga yuko kuri buri cyifuzo gitanzwe hari igihe ntarengwa prokureri ashobora gusubizamo kandi kikaba ari igihe cy'iminsi 14 kandi ibyo ngibyo prokureri ajya bikurikiza. Naho kubyerekeranye n'ibindi byifuzo byagiye bitangwa twe dusanga ari ikibazo kuri procureur kugira ngo abe yagomba gusubiza mu minsi ibiri gusa cyane cyane iyo umuntu atekereje imiterere y'ibyo byifuzo bitangwa muri uru rubanza. Rero nkabagira ngo mvuge yuko ibyo ngibyo byatanzwe bigishingiye ku ngingo ya 71 ba
kubera ko bakumye kuvuga yuko dufata igihe kirekire cyo gusubiza bimwe mu byo bavuga n'ibyakigiwe mu nyandiko mvuga iburanisha ari uko ngo igisubizo ari cyo kwanga ngo procureur yagombye kuba yashobora kugitanga mu minsi itarenze ibiri ibyo ntibishoboka kubera impamvu zikurikira igisubizo cyaba ari oya procureur kandi n'inshingano ze agomba kubanza gusuzuma icyifuzo cyatanzwe kugira ngo arebe ingingo y'amategeko gishingiyeho tugomba kubanza gusuzuma ibyerekeranye n'ibyimenyetso bishakwa cyangwa ubwunganizi bwifuza iyo rero ibyo bimenyetso bitariho procureur asubiza asobanura yuko ntabihari ntabwo ari uko ngo igisubizo kizaba ari yego ko procureur yenda yagombye gusubiza umunsi ukurikiraho ahubwo agomba kubanza gusuzuma ibimenyetso byose agasuzuma n'ingingo y'amategeko icyo cyifuzo gishingiyeho bityo rero twe tubona bidashyize mu rukiko kugira ngo procureur abe yasabwa gusubiza mu minsi ibiri ku byifuzo by'ubwunganizi bishingiye ku ngingo ya 71 nk'uko nyine bari kubisaba twebwe tuzaba dusuzume niba ibyo bintu biriho turebe n'ibyo bintu ari ngombwa kugira ngo bashobore gutegura iburanisha kwiregura Perezida ariko ntabwo nge narinzi yuko ari icyifuzo gisaba iminsi ibiri ngera numvishe yuko ari icyifuzo bwo gisaba yuko hashyirwaho igihe ntarengwa reka numve icyo Robert abivugaho Metro Robert ati ndakeka ko nari navuze yuko iminsi ibiri yabishyize mu gaciro ariko yenda niba procureur yabyemera yenda twahindura tugashyiraho itatu njyewe ndagira ngo yenda mvuge yuko mu rukiko rwihariye rwa STL niba mbyibuka neza rwari rusunshinzwe ikibazo cya Libani mu mwaka w'2012 ndakeka yuko igihe ntarengwa yari iminsi itanu kandi procureur yagiye akora uko ashoboye agakurikiza icyo gihe ntarengwa yinda niba ngombwa tuzasaba tugira icyifuzo tugeza ku mucamanza ariko iyo ufashe icyemezo gitanzwe ugomba kubanza gushakisha ibimenyetso bisabwa kugira ngo umenye aho birushaho kubitanga ariko iyo ari amategeko nako amabaruwa ntabwo ari amabaruwa maremare na amabaruwa yendagizwe indi gika kimwe ku buryo rero bitagombye gufata igihe kirekire hari ibyemezo cyagiye bitangwa tugasanga gusubiza kandi ari icyifuzo ari igisubizo gihakana gusa byasabwiye ko abanza gufata ibyumweru nka bitanu Perezida ati procureur ashobora kuba se ya procureur ashobora kuba yabikora mu minsi irindwi kereka renda haramutse abaye ibihe bidasanzwe Madame Tembire ati bwana Perezida ndagira ngo nuncyubize ko bizajya biterwa n'imiterere y'icyifuzo kandi n'ibimenyetso bisabwa ahanga turi mu rubanza rwerekeranye no gusuzugura urukiko yenda umwe yavuga yuko ari urubanza rutaremereye cyane ariko urebye ibimenyetso dufite muri urubanza ni ibimenyetso byinshi ku buryo bigomba kubanza gusuzumwa kandi bigasuzumwa ku buryo bwimbitse mbere yuko hagira icyemezo runaka gifatwa ntabwo rero ari icyemezo dushobora gufata gutya uko tubyutse yenda dushobora kuba twashobora gusubiza mu minsi irindwi ariko hanga ntabwo navuga ngo yego cyangwa oya ariko nkeka yuko ibyo biterwa n'imiterere y'icyifuzo n'ibikenewe gusuzumwa mbere yuko hagira igisubizo gitangwa ibyo byose nibyo tugomba gushingiraho kugira ngo tube twamenya igihe byadufata kugira ngo dusubize Perezida ati ndagushimiye Madame Procureur ubwo ndumva dusa naho turi kuvuga rumwe ibyo ngibyo tugomba twose kubireba atereka nusabe Maître La Rochelle Maître La Rochelle atereka nsubize gatoya ku byo mugenzi wanjye amaze kuvuga aravuze ngo procureur ngo yagiye yubahiriza inshingano ze ku bijyanye no kumenyekanisha njyewe ibyo ni ibintu maze imyaka 18 numva n'indirimbo buri gihe bahora bandirimbira buri gihe kandi tuzi uko byo ari iyo umuntu arebye ku bintu byagiye biba kera kandi nabwo icyo gihe haravaga yuko yakurikije inshingano ze usanga ari ibintu byinshi biteye ubwoba hari ibintu bitagiye bimenyekanishwa yenda twafata n'urugero rw'urubanza rwa Bizimungu na bagenzi be aho
urugereko rwagiye rutwa ma procureur kubera yuko atubarira inshingano ze reka yenda mpagararira hangaha ariko ndakeka yuko tuzagomba kugira icyo tubivugaho ariko ndagira ngo mvuge yuko niba ibyo procureur avuga yuko ngo ba koze ibyo basabwa kugirekiranye n'imenyekanisha ntabwo yenda twaba tubivugaho rumwe ati murakoze reka twumve none Maître Bourgoin ati murakoze ndagira ngo subize kubyo ubushinjacyaha bumaze kuvuga kugirekiranye no ibi byagiye bivanwa mu nyandiko zimwe na zimwe procureur aravuga yuko procureur adahitamo ibyo agomba kuvana mu bimenyetso bye ariko bwana president ibyo bivuga ntabwo ari byo kandi urugero rwiza ashobora gutanga bwana president nuko umubyo yatanze kubyerekeranye no guhuza ingamba zo kurindira umutekano procureur yemeza yuko yari byo yaragiye avana mu bimenyetso bishyigikira inyandiko y'ibirego kubera kwigengesera cyane ariko ibyo ngibyo ntabwo bari babanje gusaba uruhushya ku nzego bireba ariko ubu ngubu nyuma y'amezi atatu ibyo bibaye turacyafite inyandiko yavanywemo bya bindi byari byavanywemo na mbere bwana president rero yenda reka nongere n'ikintu navuze mbere kubyerekeranye n'inyandiko zitamenecwa urundi ruhande umprocureur mu minsi yashize yagiye atanga inyandiko zitareba urundi ruhande kubyerekeranye ni kirekiranye no kuhuza ingamba zo kurinda umutekano kandi byo tugasaba dusanga bitari ngombwa kandi nta gisobanuro bifite tukaba rero tugira ngo tubasaba yuko mwatanga itegeko ubisaba yuko ibyo ngibyo bihagarara kugira ngo tube twashobora gukora akazi kacu ndagira kandi ngo nongere ngire ikindi nongeraho ndashaka byavuzwe na mugenzi wanjye wunganira Madame Fatuma kubyerekeranye n'ibyo guhindura inyandiko mu zindi ndimi yavaga ibyo guhindura inyandiko mu rurimi bizijya mu rurimi rw'Ikinyarwanda ariko ndagira ngo mvuge yuko natwe ari ibyo bibazo dufite kubyanye n'inyandiko zigomba guhindurwa mu rurimi rw'Igifaransa kuko hari ibimenyetso bimwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda bigomba kujya mu rurimi rw'Igifaransa nako bityo rero igihe kirekire bifata bikaba bitadufasha mu gukora akazi kacu murakoze ati urakoze ese arundi ushaka kugira icyo avuga ati ndabona Maître Gashaba nahagurutse yego mugana president nagira ngo tugire ikintu dukosora kubera ko ari ikosa mbona agakosa kabaye kandi gashobora kugira ingaruka ndende navuze inyandiko 282 zashyizwe muri dosiye yagejejwe ku ntunganira kuri izo nyandiko rero 282 25 nizo gusa zahinduwe mu rurimi uwo ntunganira yumva ndasaga naho mbona yuko mu nyandiko mvugo bashyizemo yuko zaba ari 126 kandi iri 26 gusa kubyerekeranye rero ku kibazo kirekeranye no guhindura inyandiko mu rundi rurimi kandi ni ikintu ngiye mbona gikomeye cyane batubwiye yuko ari ibibazo bigisuzumwa ariko nge nkaba mbona ibyo ari byo buri gihe bahora batubwira nibyo batubwiraga mu kwezi kwa 12 kuba wa president twatanze icyifuzo kuri icyo kibazo turabasaba yuko mwagisuzuma mukagifataho icyemezo ku nyungu z'uwo nunganira ngicyo icyo nifuza kubagezaho murakoze urakoze Maître Gashaba ndagira ngo nkwizeze yuko urwego rw'indimi rukomeza gukora ibishoboka byose uko rwari rufite ikibazo cy'abakozi bari bakeya kandi iyo ngibyo twabivuganyeho na greffier kugira ngo turebe uburyo byabonerwa igisubizo reka noneho tugire icyo tuvuga kubyerekeranye n'ubuzima bagabaregwa kandi namubyifuza ibyo twabiganiraho turi mu iburanisha ribera mu muhezo kandi niba mwumva byagombye kuvugwa hari uruhande rumwe rudahari ibyo twaza kubisuzuma turi mu iburanisha ribera mu muhezo
Metro Burugunda bona hagurutse sare kibazo ufite Metro Burugunda ati kubyerekiranye na turi nabo nta kibazo dufite kubyerekiranye ni uburyo afunzwemo usibye ibyo navuze mu gihe twari mu nama Perezati urakoze naho Metro Roberts ati ntacyo ati noneho Metro Rochelle ati murakoze bwana president ati bwana ndagije imana nta kintu yifuza kongera ku byerekiranye n'icyo kibazo ariko ngiyewe nakongera uko numva ukuntu kuba umuntu afunze bigorana ku gihe cyane umuntu ashobora kuba yasubiza ku giti cye kubera ko ibyo ngibyo bigira cy'indi ngaruka cyane iyo umuntu ari kure y'umugango we kuko nkeka yuko rero ari byo urugereko rugombye kubanza gusuzuma kugira ngo rurebe ingaruka bigira ku byerekeranye n'ubuzima bwabo twunganira cyane ubuzima bwo mu mutwe Maître Gashabana ati kubyerekiranye no nunganira Prelati bwana Gashabana nangiro nkeneye uko babanza kusemurira ibyavuzwe ariko none ushobora gutangira ukavuga wari watangiye uwihuta cyane abandi batararangiza gusemura ati mumbabarire kubyerekiranye no nunganira twebwe twifuzaga yuko ibyo dukeneye kuvuga twaza kubivuga turi mu buranisha ribera mu muhezo igiye muza gufata icyemezo cyo kutangira kuburanishiriza mu muhezo murakoze Epereda ubwo turaza kugaruka ku byawe nyuma reka tubanze twumve uhunganya amunyeshuri Kenza ati twebwe utwunganira ameze neza nta kibazo nubwo afunze Perezida ati Maître Gashabana ese urasaba yuko tuburanishiza mu muhezo cyangwa urifuza ko tuburanisha procureur adahari ko twumva ibyo ushaka kuvuga procureur adahari kugira ngo tubwire ikibazo cya Fatuma ndakeka yuko ibyiza ari uko twaza kubiganira procureur adahari murakoze Perezida se ubwo urifuza se yuko tubivuga ahari cyangwa adahari avoka ati ndifuza ko twabivuga adahari Perezida ati ubwo noneho reka dusabe yuko procureur yaba yiheje kandi nkabagira ngo nshimire ababuranyi kuba bakoze ibyangombwa kugira ngo iyi nama ntegura rubanza ishobore kubaho ubwo tuzongera guhura mu minsi itanu ijana na 20 murakoze ubu tujye gufata akaruhuko gatoya kugira ngo bashobore gutegura icyumba kiburanisha none dukomeze twumva ibyerekeranye na Madame Fatuma naho kuri bakurikiranye iburanisha ndagira ngo cyangwa inama ntegura rubanza ndagira ngo mbabwire yuko ikindi gice gisigaye cy'inama ntegura rubanza tuza kiza kuba nta muntu ugikurikiye ubwo tubaye tubasezereye muhaguruke